Ubanza ari njye wakaremewe. Ikintu rero cya kane ugomba kwitaho, buriya nimba uri mu rukundo, uzirinde kugira uruhande cyangwa se ibintu uhisha uwo mukundana. Umuntu mukundana buriya ngo aba akeneye kumenya buri step, uko umerewe, ibyo urimo, aho uri n'abo muri kumwe, kugira ngo abashe guturisha umutima wiwe, cyane cyane mu bihe muba mutari kumwe. Iyo rero hari amateka wahishe umuntu mukundana, cyane cyane amateka wenda aba adasa neza, hanyuma akazayamenya nyuma utarayamubwiye kandi waramubwiye yuko ibintu byawe byose abizi, buriya ngo atangira kukugiraho amakenga, bigashobora kuba byanamuca intege. Ubwo ngubwo rero muramenye mujye mwitwararika, mubashe kwereka impande zose abantu mwihebeye. Stay in touch. The baddest, the breaking news. Ikintu rero cya gatanu ugomba kujya witwararika umunsi ku munsi imbere y'umuntu mukundana cyangwa se mu buzima bw'urukundo urimo.